Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom. Ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Yesu ashimwe. Reka dusengere mu Baefeso igice cya 6, turava ku murongo wa 10 tugere ku wa 20. Turava ku murongo wa 10 tugere ku wa 20. Umutwe w'amagambo aho uravuga ngo uburyo bwo gutwara intwaro z'Imana. Ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware bafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi n'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro biteguza. Kandi ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzabasha kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakire agakiza k'ab'ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ari ryo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi ku bw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose, kandi nanjye munsabire mpabwe kuvuga nshize amanga, ko mbumbuye akanwa kugira ngo menyeshe abantu ubwiru bw'ubutumwa bwiza, aribwo mbereye intumwa yabwo, kandi aribwo mboheshejwe iminyururu, mvuge ibyabwo nshize amanga nk'uko bikwiriye. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Reka iki gitondo twambare intwaro z'Imana kandi dusengeshe umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana adufasha gusenga kuko we atunihira iminiho itavugwa. Atunihira iminiho, ajya mu nama zo mu ijuru, aho inama yateraniye iri kutwigaho, akatunihira iminiho, afata ibyo twasenze akatunihira iminiho. Umwuka wera w'Imana ndamukunda cyane. Mwami Yesu, turagushimiye, duhagurutse imbere yawe kubw'imbaraga zawe tugushima. Urakoze kudukangura, dusubiyemo umwuka tubashije kuvuga, kandi turacyafite inzira z'igisiyoni. Nushimwe ubiduhaye, nushimwe kubiduhesheje, nushimwe kuduhaye kubona ubuntu bw'umunsi. Nushimwe Mwami, turagushimiye ku bwa byose wagambiriye kuri twe. Turagushimiye, turasenze Mwami ngo uyu munsi twambare intwaro zose z'umwuka. Turasenze mu mutwe ngo hajyemo ingofero y'agakiza. Twarakwakiriyeho Umwami n'Umukiza, turisengeye twambaye ingofero y'agakiza. Duhagarika hakwiriye mu izina rya Yesu. Mu gakiza umuntu arindirwamo, mu gakiza turajijuka, mu gakiza tumenya Imana. Iyi ngofero y'agakiza igumemo, bijyana no gukiranuka. Duhagarare tudatsinzwe, Kristo agumye atubere Umwami n'Umukiza. Ntitumwihakana ahubwo tugende ingofero y'agakiza irimo, twemye mu izina rya Yesu. Nk'uko umuntu yambara ingofero, natwe twambaye agakiza mu mitwe yacu. Aho tugenda hose Mwami, tugende tuguhesha icyubahiro kuko turi abawe. Turisengeye Kristo mwiza. Haleluya. Twambaye mu gituza cyacu gukiranuka gukingira igituza mu izina rya Yesu. Mana, turihane cya cyose cyaturegaga, duhisemo kwambara gukiranuka. Uyu munsi tugende dukiranuka, tuvuge ibyo gukiranuka, tugendere mu kwera kwawe Yesu. Maraso Yesu ntadukureho ikirego cyose, cyasha cyose cy'icyaha cyari kituriho, inzandiko zaturegaga, badusize mu rubanza nawe bihanagurwe, ahubwo tugende dukiranutse. Ibyo dukora tubikore dukiranuka, ibyo tuvuga tubivuge dukiranuka, aho tuzaba turi hose tuhagende dukiranutse. Twambaye intwaro yo gukiranuka
ariyo ngabo ikingira igituza, mu izina rya Yesu Kristo, mwami w'amahoro. Haleluya. Mfashe inkota mu kiganza cyanjye cy'ibumoso yo kwizera, ingabo yo kwizera ndayifashe mu izina rya Yesu. Yesu ndakwizera, uri umwami wanjye, ndakwizera mwami, uri umunyembaraga, iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Kwizera kongere kuzure muri njye, ndakwambaye nk'ingabo mu izina rya Yesu. Kandi uku kwizera kuzimya imyambi yose yakaga umuriro yari yahagurutse mu izina rya Yesu. Kuzimya buri kintu cyose cyahagurukira kundwanya uyu munsi, kuzimya mu mibereho yanjye, mu buzima bwanjye icyari cyangabweho, kuko nkwizeye, ndakwizeye Yesu. Uri umwami wanjye n'umukiza, ushobora byose, uri inshuti nziza, uri byose kuri njye mwami. Uri Kristo warazutse, uko wazutse waranzuye nanjye. Haleluya. Nambaye mu kuboko kwanjye kw'iburyo inkota, ari ryo jambo ry'Imana. Haleluya. Inkota y'umwuka ndayifashe mu izina rya Yesu. Ndayakiriye iyi nkota, jambo ryawe rigwire muri nge, byanditswe byawe bigwire, bisengeremo, nizere, bihagararemo. Jambo ryawe n'ukuri, jambo ryawe ndaryemera, jambo ryawe ndarikunda, jambo ryawe ndarishaka, jambo ryawe ndushaho kurisobanukirwa, ndushaho kuryumva mu izina rya Yesu. Iyi nkota y'ijambo ndayifashe mu izina rya Yesu. Kandi ijambo ryose ndi bwature uyu munsi nsengeramo rigende risohoza icyo waritumye, rigenda ari inkota nyine mu izina rya Yesu. Inesha, itsinda, kuko wowe ntabwo ujya utsindwa. Jambo ryawe ni ukuri, icyo uvuze uragisohoza mu isi bifatika. Haleluya. Nambaye mu ndange sentire y'ukuri, ibindi byari birimo nibivemo mu izina rya Yesu. Utagomba kujyamo nibivemo. Sentire y'ukuri ndayambaye, nkuko umuntu yambara umukandara agakenyeza ipantaro ye, ko umuntu yambara sentire agashyira ku ijipo ye, niko nanjye nambaye sentire y'ukuri. Ukuri niwe Kristo. Uyu munsi ngendere mu kuri kw'ijambo ryawe, uyu munsi mvuga ukuri, ibinyoma byose bihanagurike. Dore navuze by'ibinyoma ndabisibye n'amaraso ya Yesu, mbyikuyeho. Urubanza rwose rw'ikinyoma ruvemo, ahubwo we kuri Yesu ndakwambaye. Uyu munsi nkoresha ukuri, mu kazi kanjye nkoresha ukuri, byo ndimo nkora byose nkoresha ukuri mu izina rya Yesu. Kristo udahinduka niwe kuri kuzima, urushaho kunyuzura. Nambaye ukuri mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Ndasenze kuguru kwanjye kw'iburyo no kw'ibumoso shyizemo inkweto z'ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza bw'amahoro ubiteguza mu izina rya Yesu. Ndisengeye ivuga butumwa, kubwira abanyabyaha ko Yesu abakunda, kubwira abanyabyaha ko Yesu ari hafi kugaruka. Unkuremo ivata, ngende mvuga ubutumwa, nkora ibikorwa bituma Kristo arushaho kwamamara. Ngende mvuga Kristo, imbabazi yangiriye, ntanga ubuhamya, mpamiriza abantu kuri umwami n'umukiza. Haleluya. Mu izina rya Yesu. Urakoze mwami, urakoze Yesu. Yesu Kristo, aho njya hose mwamamaze ubutumwa bwiza bw'amahoro mu izina rya Yesu. Ababyumva umwuka wera ushorere, ngo niwe wemeze iby'ibyaha byacu mu izina rya Yesu. Ushorere abo ndibubwire Yesu mwami, singatinye kuvuga Kristo wazutse, ahubwo mbumbura akanwa nature ko Kristo ari umukiza. Mbabwire gukomera kwawe Yesu, ubutumwa bwiza bw'amahoro mwamamaze, mbukunde, nshyigikira abavuga butumwa uyu munsi mu mirimo yanjye, mu byo nkora ngendane ivuga butumwa, sinkabyibagirwe guhamya Kristo mu izina rya Yesu. Mwuka wera w'Imana umfashe mu gusenga kwanjye k'uyu munsi. Ijambo ryawe ngo dusengeshe umwuka iteka. Ndisengeye kugira ngo mbashe gukora ibikwiriye. Uyu yari Pawulo avuga ngo bamusabire kugira ngo abashe guhagarara mu cyo aramutumye, yari ivuga butumwa. Nanjye ndisengeye mwami kugira ngo mbashe gukora ibyo ushaka uyu munsi, mbashe gukora ibyo wagambiriye. Mwuka wera unyobore, ngushyize imbere yanjye unyobore, ngushyize imbere y'amaso yanjye ngo unyobore mu byo ndi burebe, ngushyize imbere y'umunwa wanjye n'ururimi rwanjye ngo unyobore mu byo ndi buvuge, ngushyize imbere mu bitekerezo byanjye kugira ngo unyobore mu byo ndi butekereze, ngushyize imbere y'amaguru yanjye kugira ngo unyobore aho ndi bugende, ngushyize mwami imbere yanjye. Mwuka wera w'Imana ujye umbanziriza, undinde guhubuka, undinde mu byo mvuga, mu byo nkora, ahubwo mbashishe. Shobozwa byose nawe Kristo, umpa imbaraga, umpa imbaraga zo kunesha, umpa imbaraga zitsinda, umpa imbaraga
imbaraga zikora icyo Imana ishaka. Urakoze Yesu, Mwuka wera w'Imana urushaho kumpishurira, urushaho kubana nanjye, urushaho gusengana nanjye, urushaho kumfasha cyane. We mufasha nahawe. Urakoze Yesu, ndagushimiye uyu munsi uganze, tuwufatanije n'ubuntu bw'umunsi, twakiriye izi ntwaro, turazambaye zose mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka uduhe umugisha muri uyu munsi, uturinde, utugirire neza, uturebe neza, uduhe amahoro. Amen. Shalom.